Karake atuye ku karere. Subiramo. Koma iyi nzira si ya 40 kara. 140 utari wabimenya. Ntuzi barambwiye ngo kana uniye, si bambwiye ngo ni ku karere. Soma hano hose, Karake atuye ku karere. Ubwo mutwe ibikwada bikurimo kanyigira mu kabaya. Aha, karere. Komeza. Ku karere ku Karake. Ngabo muri twigisha iki? Uzapfa ugupfuye, uzapfa ugupfuye. Ngo ni ukuvuga ngo wabwira mama akazanira agakoma. Ariko Mana yanjye, wazacura ibi bintu biyogoje se? N'akadazi kari kunanira. Chenye najua Zana agakoma nyweshe. Kananirwa bubyaye. Ndi kumva narinze nagwa mu maboko, ntabwo kintu kiri kumanuka. Kagwara injyana kagundigwe. Mu nzaka akandi karindazi gaconze neza ka supesha. Wateta bitakukwiriye, uragapfa ndi kukureba. Nuko batangwaye. Kagwa mu ngunguru. Ndi kumva narinze nagwa mu maboko, ntabwo kintu kiri kumanuka. Kagwara injyana kagundigwe. Mu nzaka akandi karindazi gaconze neza ka supesha. Ngo ni ukuvuga ngo wabwira mama akazanira agakoma. Ariko Mana yanjye, wazacura ibi bintu biyogoje se? N'akadazi kari kunanira. Chenye najua Zana agakoma nyweshe. Ananirwa bubyaye.